Uwa makumyabiri numwe gicurasi 2023 na gatatu ahenshi mikino yamaze kubona umurongo ibikombe byamaze kubona banyirabyo mu Rwanda ruracyambikanye birumvikana turi ku cyumweru aho igikombe cya championnat ndetse nugomba guherekeza ekipe ya espoir mu kiciro cya kabiri bigomba gusobanuka cyane ko abazamuka mu kiciro cya mbere bo turabazi muri Primus National League sezo 2023-2024 tuzi abamaze kuzamuka ku munsi wejo yes turaza kuganira ku byabaye ku munsi wejo kuko ama ekipe ya Etoile de l'Est ndetse n'ikipe y'Amagaju yo mu Bufundu ikipe y'umwami Rutaremara rwose yamaze kuzamuka mu kiciro cya mbere ekipe ya Gicumbi bijyanze n'ikipe ya Vision kandi bijyanze aya makipe igumiye iyo hasi amakipe abiri ya Etoile de l'Est yaherukaga mu kiciro cya mbere umwaka ushize ikaba rero yongeye kuzamuka mu kiciro cya mbere kuri inshuro hari benshi nabonye rwose baza ku mbuga nkoranyambaga bibaza bati ese Etoile de l'Est igarutse mu muryango isanzwe ibarizwamo umuryango wa OTAN umuryango wo kuremerana umuryango wo guhanahana amanota byanayikozeho mu mwaka ushize yari ekipe ikomeye yanatesheje Kiyovu Sport igikombe cya championnat ariko birangira imanutse mu kiciro cya kabiri ariko abenshi bagize bati iramanuka cyane ko yari ekipe yo gutanga amanota kuyakeneye iyo nyine iza kwibagirwa kuri inshuro rero Etoile de l'Est iragarutse esigarutse mu muryango wa OTAN isanzwe ibarizwamo hafi nyine ya Marine FC hafi ya Sunrise Football Club ndetse hafi ya Rutsiro Football Club ya makipe nyine ashinzwe kuremera umutware reka turere rero niba abaje bafite ingamba kandi barisubiyeho mugerero kandi abinyamagayo bishimiye ko ekipe yabo y'Amagaju yongeye kuzamuka mu kiciro cya mbere ariko mbega byiza byabaye ku munsi wejo bwasuzwaga imikino y'ikiciro cya kabiri nyine birumvikana birangira ari amakipe ari yabashe kuzamuka tumaze kumenya ekipe imwe gusa yamanutse tuzi ko ari ekipe ya Espoir Football Club Rusizi dutegereje rero kumenya indi kipe se turatuyimenya umunsi ese tuzayimenya mu mpera z'icyumweru gitaha nibyo rero turaza kugenda tumenyera kuri uyu munsi wa 2029 wa shampiyona y'umupira w'amaguru mu Rwanda Primus National League mbere ko rero mbigeraho ibya Rayon Sport ibya Kiyovu Sport ibya APR Football Club nani makipe reka babwire ko ku munsi w'ejo rwose habaye ibintu byinshi ariko mu Rwanda mu byukuri nko muri baskete ekipe ya Reg Basketball Club yongeye gusebya ikigo cy'igihugu gishinzwe ingufu Rwanda Energy Group abenshi bati iyi Reg nyamara ikwiye kuvaho iki kigo cy'ingufu kigashira imbaraga nyine mu kutunganya ibi byari ingufu z'umuriro umuriro ntukabure bya hato na hato cyangwa se nyine bashore no mu mbaraga za nuclear nyine kugira ngo umuriro w'inganda ndetse no mu baturage ubashe kwiyongera ndetse no kuba stable kuko ni ikipe mu by'ukuri igayitse cyane mu myaka ibiri ikurikira ni ikipe itwara igikombe cya championnat ihagarira u Rwanda mu mikino ya Basketball Africa League BAL ikipe igera muri kimwe cya kane kirangiza ikaza gukinira i Kigali mu Rwanda umukino wa mbere boom igahita isezererwa niko byagenze umwaka ushize n'uyu munsi ntabwo byari bitandukanye ku munsi wejo ku mugoroba wejo ekipe ya Reg yagaraguye ku buryo Tyson n'ikipe ya Al Ahly yo mu gihugu cya Misiri Reg rwose tarenze umutaru ihita isezererwa imbere ya nyakubahwa president wa Repubulika Paul Kagame ndetse na madame we madame Jeannette Kagame ku munsi wejo bari bitabiriye imikino ya BAL muri BK Arena yahoze yitwa Kigali Arena byari birori y'abanyarwanda bari benshi stade yari yuzuye amatike yari sold out ariko bose batashe mu marira bavuga bati mega ekipe ya Rege mega ekipe igayitse ekipe ya Patriot yitabira bwa mbere nibura yageze muri kimwe cya kabiri kirangiza ari ku Irege imyaka ibiri ikurikirana isohoka rwose bibaye iby'ubusa biranze mu by'ukuri ekipe ya Rege yarayisezerewe ndetse benshi bati abenshi bati bao ihisirangira ku mugoroba wa mbere
imikino izakurikiraho se ninde uyitayeho na kipe mu Rwanda nimwe irimo muri imikino nyine ya Basketball Africa League. Voilà. Byarangiye rero itsinzwe 98 Al Ahly. Habuze gato ngo bayitereke imico bita 3 chiffres. Rege yatsinze 77. Voilà, comment se gère muri Primus National League imikino yarakomeza gareka nyico ni uta kugira ngo ngere kuri business ya nyayo the real business uyu munsi the title chug. Aba ahanganira igikombe cya championnat ndetse n'abarwanya no kutamanuka amakipe agera kuri 4 agomba kwitoranyamo imwe igomba gorekeza equipe ya Espoir yamaze kumanuka ariko aya makipe yose afite imikino ikomeye cyane kabisa ese bizagenda gute muri rusange reka turi ko bizagenda gusa ku munsi wejo equipe ya Gasogi United yanize bikomeye equipe ya Police FC banganya ibitego biri kuri 2 na makipe atarafite cyo kurwanira mu byukuri na makipe atarafite business ya hatari ndetse benshi bari by'umukino cyane cyambere bahita bisohokera n'abanyamakuru bati uyu mukino nta kintu kirimo 2-2 hagati ya Gasogi United n'ikipe ya Police Football Club mu gihe ikipe ya Gorilla Football Club ya Haji Mudaheranwa yari yamanutse mu majyepfo y'u Rwanda ihuye ijya kuhanganyiriza n'ikipe ya Mukura Victory Sport Loisir aka MVSL ni ku ikipe ya Mukura yitwa akaba rero byarangiye ubusa kubusa ku munsi wejo uyu munsi rero uyu munsi welcome to the real business umunsi wa 10 umunsi wa 29 wa championnat murabizi ko iyi championnat ikinwa iminsi birumvikana iminsi 30 journée 30 cyane ko ari amakipe nyine 16 aba muri championnat umupira w'amaguru mu Rwanda uyu munsi rero business iraza kuba igarutse ariko mbere yuko ngaruka kuri business kaje nabwi ibintu byinshi mbabwira kuri equipe y'igihugu mbabwira ko Ferwafa yasabye imbabazi ariko umutozi equipe y'igihugu amavubi wakomeje gukurikirana abakinnyi be azahamagara mu kwezi gutaha kwa gatandatu rawo iminsi mike cyane ko agomba kwitegura nyine imikino ya Mozambique ndetse n'equipe y'igihugu ya Senegal umutozi equipe y'igihugu rero Carlos Salos Fernandez n'umwungiriza we ya Sinta Magrenya abangaba rwose bagize batya bitabaza izindi mbaraga basabye ko bahabwa undi mutoza w'umunyarwanda ubungiriza ndetse kandi uzi neza abakinnyi b'abanyarwanda neza cyane kurusha abandi ndetse by'umwihariko n'akinye equipe y'igihugu amavubi ku rwego ruhambaye uwo nta wundi rero nuwamaze gusinyira equipe y'igihugu amavubi nk'umutoza wungirije wa kabiri akaba yitwa Jimmy Mulisa uyu nguye rero yaramaze igihe adafite equipe atoza yo mu kiciro cya mbere cyangwa se n'ahandi kuva yasezerwa n'ikipe ya APR Football Club imyaka ishize Jimmy rero akaba yagizwe umutoza equipe y'igihugu yungirije ikazo mavubi bagana Jimmy Mulisa yakinye umupira ku rwego rwo muri equipe nationale ndetse ni n'umutoza w'umuhanga ariko waramaze igihe ahugiye mu bana bakiri bato cyane ko afite fondation fondation yitwa umuri foundation inaterwa inkunga na FIFA ni fondation yo kuzamura abana nyine bakiri bato umupira wa maguru aho rero ababyeyi bamuhereza abana bakiri bato mu ngeri zitandukanye mu byiciro by'imyaka bitandukanye akabatoza umupira akaba ari mama bakinnyi akaba ari umbyukuri afite umushinga mwiza cyane abatoza rero ikipe y'igihugu by'umwihariko Carlos Alos Fera umunye Espanye yifuje ko Jimmy Mulisa yaba umwe mu bagize ikipe y'igihugu amavubi akaba rero umbyukuri yamaze gusinya akaba ari umutoza ikipe y'igihugu amavubi wungirije kugeza ubu ngubu barimo gukurikirana rero umusore witwa Rwanguka Steve umutoza mukinnyi w'ikipe y'igihugu amavubi uyu mugabo rero akaba ari umusore kiri muto muhanga cyane ukina iburayi akaba rero akina muri ikipe ya Zimbru Shisono yo mu gihugu cya Moldova akaba rero ari igihugu cyari iburayi gitoya ariko gifite umupira usa nkaho ari ku rwego rwiza cyane cyane ko murabizi ko afite ikipe yitwa Sheriff Tiraspor birumvikana murabizi ikipe masigeri rwose mu buryo buhoraho ikina UEFA Champions League muno nabyibuka mu myaka mike ishize ngira ngo n'umwaka ushize yakubise ikipe ya Real Madrid bari mu itsinda rimwe ndetse n'ikipe ya Shakhtar Donetsk ikipe ya Sheriff Tiraspor n'ekipe imeze neza ikomeye ndetse kandi iri ku mwanya wa mbere kugeza ubu ngubu ikurikiwe nitwa Petro Club akaba rero Sheriff izongera gukina Champions League Petro Club ikaba rero izakina UEFA Europa League hanyuma rero ikipe ya Rubanguka Steve yitwa Zimbru Shisono ikaba rero
izakina imikino ya Europa Conference League ku munsi w'ejo rubanguka Steve yari muri celebrations n'abagenzi be bishimira ko bazakina imikino y'Iburayi tugiye kubona umukinnyi wo mu Rwanda ukina imikino y'Iburayi nanone kuri inshuro akaba rero mbyukuri azakina ariko bahereye mu majonjora yibanze ese bazagira mu matsinda ya Conference League n'ukureba uko bizagenda muri rusange ariko ku munsi w'ejo rwose witwa rubanguka Steve yari muri celebrations ndetse n'abagenzi bakina na muri ikipe ya Zimo Chisinau yo mu gihugu cya Moldova. Et voilà. Akaba rero ari imikino ya championnat yo ikomeje hano mu Rwanda uyu munsi isakenda zuzuye. Hari bigomba kora bisobanutse bitasobanuka bikazasobanuka ejo. Kiyovu Sport inyuze ku rukuta rwayo rwa Twitter rwose ikizere ni cyose barimo baragaragaza ko rwose bo nta gihunga batewe n'icyari cyo cyose biteguye. Ekipe ya Sunrise bagomba gukina bahurira Nyagatare kuri stade Golgotha. Baragira bati mu mpande zose twiteguye umukino wa championnat ubanziriza wa nyuma duhurire kuri stade ya Nyagatare dukusanya ibyo twemerewe amanota 3 agomba no gushora ashobora no kubahesha igikombe cya championnat uyu mugoroba ubwo nyine mu gihe ekipe ya APR FC yabikitwaye neza cyane birumvikana ekipe ya APR FC barishye amanota 3 asigaye mikino 2 gusa baramutse batinzwe mu kino APR FC niyo yatakaza amanota 2 finito batwara igikombe cya championnat ni Nyagatare ku isaha 9 zuzuye uyu munsi no mukino ukomeye ekipe ya Sunrise twabwiye byinshi byabaye basura inka umwiherero amazemo ibyumweru 2 amafaranga menshi agahimbaza musiki kuri buri gitego bazatsinda umukenyesha kuzatwara ibihumbi birenga 200 kuri uyu mukino noneho uzatsinda igitego we nibindi bindi uzatsinda igitego cy'insinzi mana nyagasani biteye ubwoba akaba rero ekipe ya Sunrise yateguye ku buryo budasanzwe ko Kiyovu Sport nayo yazamuraga himbaza musiki mu buryo buteye ubwoba ku buryo nitsinda uyu mukino umukinnyi umwe azatwara ibihumbi araza gutwara ibihumbi 300 y'amafaranga y'u Rwanda n'agahimbaza musiki kari hejuru cyane Kiyovu Sport igomba gutsinda uyu mukino byanga byakunda abasifuzi bagomba kwitwarika uyu munsi nta kosa nimwe bagomba gukora mu gihe ekipe ya Sport yo isa nko bigoranye cyane ifite amanota make igomba kuba yakira ekipe ya Marine Football Club kuri stade ya Karere ka Muhanga birumvikana umukino udafite icyuvuze kinini ariko kuri Rayon Sport kuba Rayon umukino ufite icyuvuze cyane ko haya makipe yo mbayiri imbere aramutse atakaje uyu munsi Rayon Sport maybe yagaruka muri course ikazareba kuyo yigenza kuri shuri ya nyuma mu gihe APR Football Club nyamukandagira mu kibuga cy'Ikasimitutu ikipe rero y'ingabo z'igihugu z'u Rwanda ekipe ya RDF igomba kuba yakira ekipe ya Rwamagana City kuri stade ya Karere ka Bugesera no mukino ukomeye Rwamagana iri muri relegation zone hafa aho ngaho ekipe ya Sunrise même chose ni ekipe ya Marine FC nayo ntabwo birarangira bivuze ko rero na makipe ashobora kwitwararika ashobora kugaragaza imbaraga kuri uyu munsi akaba yagura makipe akomeye uko bitekereza tubwire hasi muri comments nindu tekereza ko ashobora kuza gutakaza amanota muri ibi binini hagati ya Rayon Sport APR FC ni ekipe ya Kiyovu Sport ni saa 9 nyine zuzuye ku masaha yo mu Rwanda nibwo iyi title charge iraza kuba imeze neza cyane amakipe ahanganira igikombe cya championnat voilà indi mikino rero ihari uyu munsi AS do Kigali iraza kwakira ekipe ya Rutsiro birumvikana kuri stade Kigali Pele et puis espoir yakira ekipe ya Musanze Football Club hanyuma kandi ekipe ya Etincelles yakira ekipe ya Bugesera Kiyovu Sport 60 niyo manota ifite kugeza ubu ngubu umukino ukurikiyeho izabakira ekipe ya Rutsiro mutangira mutangamirwe igikombe cya championnat APR FC 57 ni ifite uyu munsi umukino ukurikiye izakira ekipe ya Gorilla ikintu ukomeye cyane kuko Gorilla ni ekipe yanyagiye ekipe ya Rayon Sport ibitego 3 kuri kimwe birumvikana hanyuma ekipe ya Rayon Sport izabakira ekipe ya Sunrise uyu munsi ifite amanota 47 ese hari icyaba biragoye cyane rwose biragoye no kureba rero ko gahunda zose zihagaze muri rusange Rayon Sport bisa nk'igikombe cya championnat rwose yamaze kukivaho burundu igikombe cya championnat ekipe ya Rayon Sport yamaze kukivaho burundu kuko irarushwa amanota menshi cyane kabisa ekipe ya Rayon Sport Murera cyangwa se nyine Gasenyi Isaro ry'Inyanza nagifite 47 beshi ifite amanota 55 bivuze ko irushwa n'ikipe ya mbere amanota 5 yonyine byose biraza gusobanuka uyu munsi tumenye gahunda uko zihagaze muri rusange
Mumakipe rero ahangana no kuguma mu kiciro cya mbere birumvikana uretse ekipe ya Espoir yamaze kumanuka ekipe ya Sunrise ifite 31 ni ya 11 umukino ukurikiye ifite ekipe ya Lyon Sport birakomeye cyane ifite Kiyovu irakurikiza ekipe ya Lyon Sport Marine FC 31 inganya na Sunrise umukino ukurikiye ifite ekipe ya Police Football Club Rwamagana City ifite APR uyu munsi ifite 33 umukino ukurikiye izagira ubavugura n'ikipe ya Etincelles Bugesera ifite amanota 29 iri mu byago iranganya n'ikipe ya Rutsiro nyamari Bugesera ifite ikipe ya AS DO Kigali umukino ukurikiyeho Rutsiro ifite 29 ifite ekipe ya Kiyovu Sport ibaze Rutsiro niramuka ivuye amahoro niramuka ivuye amahoro kuri ekipe ya AS DO Kigali iyi Rutsiro ifite Kiyovu Sport umukino ukurikiye amahirwe menshi nuko ekipe ya Rutsiro yazamanuka mu kiciro cya kabiri abanyarutsiro rwose mwihangane ekipe yanyu ntago imeze neza ndetse ntagihindutse ishobora kumanuka mu kiciro cya kabiri reka turebe rero byose ko biza kwa bimeze reka turebe ekipe ya Kiyovu Sport makuru meza nuko witwa mugenzi bienvenue araharari mu bihe byiza yagarutse ndetse kandi witwa Kanyarwanda Bertrand Iradukunda Jean uyu nguyu yamaze kumvikana n'umutoza Mateso araza kubayongera kubanza mu kibuga uyu mugoroba gahunda zimeze neza cyane ninde uhamahirwe ninde uza gutakaza ninde uza gutera gatambwe kagana igikombe cya championnat cyangwa se Kiyovu Sport shakura ryitwaye uyu mugoroba reka turi ukomeza kugenda rero uyu mugoroba birumvikana kuri stade standukanye turaza kuba tubabereye ku bibuga ndetse nyuma y'imikino turaza kubabwira reaction yacu ndetse nuko gahunda ziraza kwa zihagaze muri rusange amakuru araza kuba arimo byose ni kuri Lorenzo M4 ndetse kandi mushobora gukurikira amakuru yose uko agenda as a breaking news amakuru yihutirwa muri community ushobora kugenda ukanda muri community refreshinga kugira ngo urebe amakuru agezweho birumvikana kuri Lorenzo M4 nitwa Lorenzo Christian Musanga Fura bye bye